Uyu ni wa mwanya w'ibiganiro zacu nk'uko twabibabwiye. Uyu munsi ntabwo twatetse kuganira hejuru y'uburyo wategura igitanda cya sama n'igitanda cya winter cyangwa igitanda cyo gihe cyo mu bukonje n'igitanda cyo mu gihe cy'ubushuhe. Twibanze mu mirire kuko cyano yacu bivuga ni imirire myiza n'imibereho myiza. Mu mirire myiza rero wajya neza ariko utarara heza ntabwo wabaho neza. Rero uyu munsi turakwereka uburyo wakora igitanda. Mu by'ukuri kujya neza utarara heza ntacyo byakumarira. Icyiza ni uko wajya neza kandi ukarara ahantu heza. Kuryama ahantu heza biguha kuruhuka. Niyo wava mu kazi urushe unaniwe ariko iyo ufite igitanda cyiza ukaryama ahantu hasukuye, ahantu hari isuku, ahantu hari comfortable cyangwa se hameze neza buza guca waruhutse n'umubiri waruhutse. Rero niyo mpamvu twateguye uyu munsi iki kiganiro cyo gutegura uburyo warara mu gitanda cyiza igihe cy'ubukonje n'igihe cy'ubushuhe. Reka dutangire rero. Uyu mwenda bawita ngo ni bed skirt cyangwa se ijipe y'igitanda. Ibitanda by'ino twasanze bitandukanye cyane n'ibitanda by'iyo twavuye iwacu. Barabanza bagategura umwenda, murabibona, ukawusasa ahangaha. Urabona ko harangutse, niho ushira hejuru. Urahashira hejuru ukawurambura neza. Ukawurambura neza. Twamaze gushyiraho imatera, ubu ngubu tugiye gushyiraho uyu mwenda. Uyu mwenda bawita mattress pad cyangwa se n'uwo kurinda matera ngo itandura. Buri gitanda cyose nagukangurira gushyiraho uyu mwenda. Turabizi twese yuko ntawe uzi umesa matera ngo uyijane mu mazi uyimese. Rero kugira ngo uyirinde umwanda cyangwa se ubucafu, nuko wayishyiraho iyi mattress pad. Hari ziba ziri waterproof cyangwa se zidahurukwa, niyo wamenaho ikintu ntikibashe guhurukwa. Ariko buri gitanda cyose nakubwira yuko ari byiza gushyiraho iyi mattress pad. Uyishyiraho iyi ngiyi nayo bayita pad. Iyi niyo umuntu ufite umwana mutoya urimo gutoza kureka Pampex cyangwa se diaper. Ni nziza ko waba ufite iyi ngiyi, urayisasa hanyuma ugashyiraho ishuka hejuru. Mu gihe umwana yanduje ishuka ukayikuraho ishuka n'iyi ngiyi biramesa ukayimesa. Iyi pade wayibona mu bikoresho byo kwa muganga, mu mastore yo kwa muganga, aho bagurisha ibintu byo kwa muganga niho wayibona. Cyangwa se umuntu ufite umuntu w'umukecuru w'umusaza ugomba gukorerwa isuku, iyi ni nziza kugira ngo uyikoreshe kuko urongera ukayimesa ugasubira kandi ukayisasa. Nanone udafite iyi ngiyi wakoresha izi ngizi wazisanga aho bagurisha amapampex cyangwa se amadiaper, niho wazikura, niho zigurishwa. Nanone iyi ngiyi nayo urayisasa ukabona gushyiraho ishuka yo gusasa. Nimba yanduje ishuka ugakuraho ishuka, izi ngizi ukazijugunya, zituma nanone ya mattress pad yawe ikomeza gusa neza ntiyandure. Ikayiproteje, ikaproteje matera yawe, igaproteje n'iyi mattress pad. Iyi mattress pad irameswa, wayimeswa yumisha, ariko ni byiza yuko ufite umwana mutoya cyangwa umuntu urwaye wakoresha izi ngizi n'iriya yindi twerekanye imbere, hanyuma bikabasha kugira isuku. Igitanda gifite isuku kiba cyiza, niyo winjiye mu cyumba wumva harimo impumuro nziza.
kubera ko wahagira isuku ubu rero nuko niko bikorwa iby'ipande namaze kubibona ubu tugiye gushyiraho ishuka yo gusasa uko yisasa Shuka yo hejuru twese turabizi ko yihinduriza kugira ngo nusasa bise neza. Kini igitanda cy'igihe cy'ubushuhe. Hano hasi urayigobeka kugira ngo ifate. Noneho ubu rero ushyiraho kuvureri yoroshe murabibona ko yoroshe igihe cy'asama cyangwa se igihe cy'ubushuhe. Ushyiraho kuvureri yoroshe itaremereye kuko haba hashushe. Nuko rero igitanda cy'igihe cy'ubushuhe gikorwa nuko gikorwa wirinda gushyiraho ibintu biremereye kugira ngo igitanda cyawe gishuhe cyane kandi turi mu gihe cy'ubushuhe ushyiraho ibintu byoroheje kugira ngo ubashe kuryama usinzire naho iyo ushyizeho ibiremereye uratranspira cyane kubera ko hari igihe ari igihe cy'ubushuhe ushyiraho agakuvureri koroshe nk'iyi ngiyi n'ishuka nk'iyi ngiyi ukaryama ahantu heza hameze nk'uko ubu rero noneho tugiye kubereka igihe cy'ubukonje uko wabasha gusasa kugira ngo wirinde imbeho noneho turabizi twese ko igihe cy'imbeho haba hakonje cyane kandi ushobora kurwara umusonga ni byiza rero ko utegura igitanda cyawe kigashuha ugategurira umwana igitanda gishushe kugira ngo abe ahantu heza yirinde imbeho iri hanze icyicaro igitanda cyasama cyangwa se igihe cy'ubushuhe ngiye kubereka none igitanda cy'igihe cy'ubukonje igihe cy'ubukonje rero urabona twashyizeho yashuka iyi yindi ya kabiri yo kwiyororosa turabizi twese ko ishuka idashuha itagira ubushuhe bwinshi nk'iyo uvuye hanze ukinjira mu bitanda uryama wumva ishuka ikonje rero igihe cy'ubukonje njyewe uko mbigenza ntabwo nshyiraho iyi shuka yo kwiyororosa sasa ubundi uko babisasa gusasa ishuka yo gusasa ugasasa iyo kwiyororosa ugashyiraho aka karingiti gutya gashushe njyewe rero uko mbigenza sinshyiraho ishuka igihe cy'ubukonje ndasasa iyi shuka ngashyiraho aka karengeti kubera ko gashushe cyane gafite ubwoya bushushe iyo kwiyororosa nkayireka ariko buri komeshe cyangwa se buri gihe iyi shuka icafuye uko ngiye kumesa iyi shuka yo gusasa ndamesa n'aka karengeti ngasasa kandi ndadufite natwo nkaduhinduranya aka karengeti ngashyiraho nk'ishuka igihe cy'ubukonje ndagasasa ndagashyiraho sinshyireho igishuka kubera ko igishuka ikonje muzabigerageze namwe muzambwira kandi muzumva itandukaniro rinini hagati yo gusasa ishuka muri winter
washiraho ishuko ubishaka ubikeneye ubundi niko bisatswa gutya ariko njewe nababwiye yuko sinza nshiraho ishuka shirahaka karengeti ariko ukwishuka yo gusasa icafuye kamesa naka karengeti kabaga cafuye kubera ko niko tuba twakoresheje nk'ishuka tugiye gushiraho iki kirengeti cya winter murabona ko gifite ubwoya bushushe kiba gifite ubwoya ntabwo kimeze nk'ijya kuvureri ya mbere gifite ubwoya bushushe murabibona igihe cya winter rero ugomba gushiraho ikirengeti gishushe gifite ubwoya bushushe gitandukanye na ka kandi ka mbere ukagishiraho ukagisasa bababwiye yuko igitanda cyacu gifite iyi bed skirt cyangwa se iyi jipe y'imatera ikagira imatera ikagira mattress pad ikagira ishuka yo gusasa ikagira ishuka yo kwiyororosa ikagira akakarengeti ko hagati ikagira cya kirengeti gishushe gifite ubwoya uku rero ni uku niko igitanda cyo muri winter kigomba kuba uryamye muri iki gitanda muri winter cyangwa se igihe cy'ubukonje mu by'ukuri ntabwo wakumva ubukonje kubera ko uba uri proteje uba wishizeho ibintu byinshi bituma usinzira neza ninde washidikanya ko kuryama muri iki gitanda utaruhuka umubiri uryamye ahantu hameze gutya waruhuka wabyuka ukomeye wabyuka udafite imvune ni byiza rero ko tujyama ahantu heza hasukuye igihe cy'ubukonje ukahasasa nk'igihe cy'ubukonje igihe cy'ubushuhe ugategura igitanda cyawe nk'igihe cy'ubushuhe ni byiza rero ntabwo ibyiza byonyine ari ukujya neza ibyiza byose ibyinshi byiza ni ukubaho neza mu buryo bwo kujya mu buryo bwo kuryama tuzagenda tuvuga n'ibindi ariko ni uku niko igitanda cya winter nticyasama gitegurwa nimba hari ubundi buryo wageze ugikora gerageza n'ubu ngubu uzambwira uko bizaba bimeze ku batarabonye ibiganiro byacu bya mbere twacishijeho hari andi mavideo menshi tumaze gucishaho wakora kuri wanditse Clemence Toto at home wabona amavideo yose mu buryo rero bwiza bwo gukurikira amavideo yacu ni uko ukora kuri subscribe ugakora no ku nzogera uburyo bwo gukora ku nzogera ni ukugira ngo buri video yose ije uyibone ku mwanya wayo ako kanya nyishizeho bihita bikubwira yuko twashizeho video nshasha ukayireba murakoze tunashimira n'abamaze kubikora kandi turizera yuko hari abo biri gufasha kandi tuzagenda tubereka n'ibindi byinshi bijyanye no kubaho neza ni gute wabaho neza murakoze mubwira umunsi mwiza